je niba hari ikintu gishoboka muri amasaha y'umugoroba ubwo no bafite wenda plan izamu so biragaragara ko rutayizamu nimero 9 by'ubitera buze gukunda pe. Hanyuma Lorenzo ari umuntu uje ngo tubabwira amakuru ya APR byakwitwa gutenge nawe tujyanye mu Misiri byagushimisha ye naho njye na mu ndege oye uzajyamo no uzajyana na APR mu Misiri amahirwe menshi uzajyana na APR ingigezweho cyetse niba waranze izina yago ukaba utari mu big energy APR ntikwemera ariko bizaterwa nuko nagace cyo kunyemera zaterwa na situation bwa APR zabirimo oya uzajyana APR niba yaratsinzwe mu Rwanda nuko yanze izina yago urumva itsinzwe mu Rwanda sha iyo rugendo rurabiha nawe urabizi ntabwo uzi kushaka kugira ikintu ukora mu Misiri so n'abakinnyi bagenda baseta ibirenge so ni match bararangiye bararangiye ntabwo nakwenjoye ngakujyayo ariko iramutse itsinze niyo cyaba kimwe ku busa nabyenjoye ngakujyayo kujyana APR mu Misiri so ukumva bizagorana manje bizagorana cyane kiretiza ko ari match banze Misiri ariko ni retour bro batari kibazo gikomeye ikibazo gikomeye ni heartbreak bavuga ngo ninjye wayiteye umwaka ati nusoma ujye unaterekaho gatoya mfite inyota pe ndi kwinywa nihuta nari nyikeneye bwira abantu kuri ugarite kuza muri Man U ni igisubizo garite ngewe mvugisha ukuri cyangwa mvuge iby'abafaramani bashaka kumva vuga ibyo utekereza by'ukuri nk'umunyamakuru ugarite ntabwo nigeze mbona n'umukinnyi wa danje aba muri Uruguay hala danje nta bintu bya danje nigeze mono gira umukinnyi ukina rukundi yavunitse cyangwa yahawe suspension uko kwicara cyane nabyo bituma n'ubundi asubira inyuma akomeza gusubira inyuma kurushaho ngewe ntabwo ntekereza ko Garita ari umukinnyi wa danje umukinnyi Man U yifuzaga nkavuga ntiyo ni sawa cyane ni umwana bita Joao Neves wagiye muri Paris Saint-Germain ni umuhanga cyane ariko Man U bayiciye amafaranga menshi kwikubitiro ikimwifuza bayiciye miliyoni 80 bro z'amayero ni menshi cyane ni menshi pe ariko ku mukinnyi mwiza uri convinced ko ari umukinnyi mwiza Man isanzwe uri abakinnyi bahenze ese abakinnyi benshi Man yagiye igura bahenze ariko Garite ntabwo ndi excited nta bintu bya danje muzi nta nubwo yakwinjira muri Fantasy Premier League yanjye FPR yanjye ntiyayinjiramo pe ntabwo namusinyisha muri Fantasy yanjye ntabwo namwinjizamo ntabwo ari wa danje tuzakomeza kubona Kobe Menu na Casemiro Man igize amahirwe Casemiro ntabwo na suspension ntabwo nike nyine bizaguma kuri ya mediane tu gusa n'ubundi kuba Man itameze neza njye narwo nigeze iteka ryose mbona ko ari ikibazo cy'abakinnyi Man ntabwo ifite umutoza mwiza Rugaje mwatubwiye amakuru ya Sahabu ari hafi gukora transfer ushobora no kurara yikoze ndaza gukurikirana amaze iminsi yaravunitse se barabapfa kumugura byari bihari cyane aho mpeto y'uforoyiga witwa Rwandan Ballers biki nabonaga nyohereza ibiboro by'umu agent we ngo biri hafi nuko ntabyumvise ariko ndaza gukurikirana menye ni muri deuxième division muri France sura deuxième division Rugaje utubwire kuri Mbappe ngiye kubabwira ibintu bitatu biri gutuma performinga neza ikintu cya mbere ni imikinire ya Real Madrid nk'ikipe Real Madrid uburyo iri gukina iri kugira ikibazo muri mediane kinatuma na attaque yabo idakina neza gute Real Madrid twa Valverde 10 ijoro hakinnye Modric reka mpera aho ngaho mediane igomba kuba ifitemo abakinnyi bafite ibintu bitatu byibura bitandukanye buri wese afite icyo azana ikintu cya mbere nimero 6 ugomba kuba zikwaka umupira neza kandi agahita awutanga icyo bita kurekipera ariko no gukinisha kuba slow agenda gahoro bivuga ko kugera muri defense ya Madrid biri kuba kenshi ubwo nuko ko recuperation ya Madrid iratinda umutoza yabivuze turi kugira ikintu cyo gutinda
gusubirana umupira. Gusa ni travail ya equipe ndaza kuza kubivugaho. Aho ngaho mfashe Yeremi imwe. 8 ni Valverde, nimero 8 nuwo bita nk'umusupplier, wa undi distributeur ugenda utanga imipira. Uwo nimero 8 niwo bita ball carrier. Nibiriya Toni yakoraga, ni wa muntu ugomba kuba akora ku mupira kenshi, akawutanga kenshi, akaba ari disponible kenshi. Burya Valverde rero ntago ari mwiza muri ibyo bintu. Valverde ni mwiza akina nko mu force turuka ku ruhande agaruka mu hagati, ariko kumubwira kuguma hagati ngo agire iriya distribution nk'iya Toni ni travail igoye. Nimero 10 ni Modric, agomba gucreya. Modric amaze gukura, biragaragara ko Meddy cyangwa se joro ryakeye ntabwo rero hejuru. Ndatekereza ko igaruka rya Jude hari cyo wenda rizafasha. Simvuga ko ari umuntu mwiza ucreya cyane, but Jude byibura arafasha ku buryo bagenzi be baba bari inyuma babiri byibura imipira kugira ngo ibagereho. Ntago ipfa kuba vuba cyane nkuko biba kuri Mbappe iyo bari imbere, ko Mbappe ntiba pressingana ubwenge. Impamvu ada pressingana ubwenge sizorore zabo ntibamenyereye kuba basufura bashaka baro. Yaba we na Vini bamenyereye gukorerwa bazanirwa baro. So niyo mpamvu umutoza avuze ngo dukeneye kubanza kubalansa kipe. Uburyo nyine bwo kugarana n'ubwo kwataka tukabishya ku munzano ujya kwa kungana. Apana guhengekera kipe imbere ngo yatake nyama n'inyuma kugarira bigoye. Anyway, icyo ni ikimikinire. Icyo ni overall muri equipe. Real gukina nabi nk'ikipe sinawe wenyine. Ingingo ya kabiri ni Mbappe particularly. Mbappe afite icyo bita pressure iri hejuru. Iraturuka ku kuba mu mikino 16 ishize Mbappe afite ibitego 4. Ntago ari muri forme, ntago ari mu bihebye. 4 harimo muri Euro, harimo imikino ya Paris Saint-Germain, harimo ni ya Madrid, harimo igitego atsinze kuri Atalanta. Byakwereka ku buryo ntago agifite ya fire power, ariko bibaho. Ni iminsi mike wenda birashobora gushira akongera agasubira mu bihe. Ariko iyo pressure ni yuko arabizi ko abafana ba Madrid barazi ko bafite Vini, barabizi ko bafite nde, ariko they all wait for that version ya Kylian Mbappe wanyawe uzaheka ikipe akayishyira ku bitugu bye. So, nawe arabyumva. Ni umuntu kiza, ni umuntu kibyibaza ese bizagenda gute, aracyarwana nabyo, aracyarwana no kuzamura izina rye no kwestara muri bagenzi be bikunde. This time yaraye yabonye nijoro abwira Vini n'inshuro nyinshi ati kutampasa. Ntekereza ko bikeneye yuko ba Justin utwo tuntu bakaba akagerageza gukora ikintu kiri collective umutoza kurenza ko bagira ikintu kiri individual yaba we na Vini. Ariko Vini ni ubifite cyane, ubwo Mbappe we maybe nta n'ikibazo wenda afite, wenda niba muga ngo tutampasa nuko yamupasa abonye okaziyo. Ariko hari ikintu kindi yavuze, aravuga Ancelotti ngo nari narabaretse ngo base n'abagerageza gukina, ariko right now ngiye gushyira imbaraga muri tactique. No ngo bagiye kugendera ku mategeko n'amabwiriza ya coach kurenza kugira freedom ku giti cyabo. Ingingo ya gatatu iri kugorana muri iki gihe, usibye ko ikipe itari balance aricyo navugaga wenda niyo pressure afite, harimo n'abakinnyi ba Madrid nagiye mvuga, harimo n'ikindi kintu gikomeye cyane cy'uburyo amakipe ari gutekereza Real Madrid. Excuse, Real Madrid gukina n'amakipe yayifunze yose bari kubatsinda igitego bagahita bajya kwibanira inyuma bakayabloka, bikagorana nyine kumeneramo. So bizasaba igihe no gukina n'amakipe nyine yiteguye gufungura kugira ngo akine nabo. Otherwise haracyarimo ako kantu nyine ka alert mu mutwe ko ngo naba Galactico. Real yasa niye andi makipe yose kuvuga ngo beware utitonze twakunyagira kubera bari abakinnyi. So amakipe arakina rero asa nayo bakanashaka guprova ko batarabo kunyagirwa niyo Real Madrid. So nabyo bikazana nyine ayandi matactique agorana cyane kuri Real Madrid. Nekereza ko ibindi bizagenda bimara igihe wenda bishirati geto tumeze mute kabum Taifa. Ibintu yakuvuzeho urabigaho iki Taifa ntago yigeze mvugaho. Hari ibintu nanabonye n'abantu banyoherereza sinzi ngo Taifa ngo yavuze ngo hari abantu ngo batabaye treated neza. Ngiye nagiye sinzi niba hari abo byabayeho, ngiye twagiye badufashe neza cyane. Ubwo naba mbere yacu cyangwa se nababanje mbere muzamubaze. Nagari ngiye nafashwe neza cyane. Yewe ko nari mfite amafaranga yanjye menshi cyane, nari mfite Ghetto Youth muze kabum fire.
njye nari imeze neza cyane muri Tanzania. Hari umutara mwanditse ngo kandebe na comments za ruguru. Dore umuntu ugurisha nimero yawe muri commentaire. Hari amakuru Taifa yavuze kuri ibyo twabisoma. Hari umuntu ugurisha nimero yawe wan? Yanjye. Hari umuntu ugusaba nimero yawe. Hari umuntu aravuga ngo uwo muntu ushaka namba yariganye niba afite 5k inbox nimuhe. What the hell? What are you trying to do? Mwihorere. Wanze izina yago pe. Uwitwa ngo Hervé ngo azicuza amana avuga Mbappé. I don't think so. Mbappé bizagira biza. Bigiye gitoya. Ati ha umwanya Lorenzo nganyumvira. Nkuyu nibwo akiza Lorenzo ne wanjye. Mu mwaka ndi gusesengura ingi. Ndi kuri live ngewe. Geto youth muranani. Geto youth narabarabuye. Ngo ibaze Mbappé uwo ahise avunika biba. Ubona aradagura adakena umwanya wiwe nakana kagahanga. Tubwire Barcelona avuga uriya mwana azamara igihe kingana iki karakana kitwa ka Bernard. ACL irimo na menisque. Na mezi nk'umunani. Ni gatandatu yo gukira na rehab y'amezi nk'abiri. Sizo yose ari hanze. Ashobora kuzagaruka gukererwa imikino. Ni ndirekire pe. Bernard ntabwo azaboneka. None Barcelona ko yifuzaga kakana kitwa Bajcetic. Ko muri Liverpool na kanya Espagne buri. Okaze gafatura mwanya wa Marc Bernard. Ariko na ko Salzburg yagatwaye. Bamaze kukanonsa muri Salzburg. By the way nabonye na Red Bull Salzburg nabonye kuri Twitter ni ikipe nayigira ubuse bwinshi. Kuri Twitter nabonye bamaze kugasinyisha isa posting ari Liverpool ijyana ya Sadio Mane, Salah, Firmino. Urayibuka imwe yatwaye Champions League. Ewana bahise bayiposting avuga bati 2020 na kanga ejo bundi cyane. Tuzaba tumeze nk'i Liverpool. Kubera nyine iriya transfer bakoze. Kubera iriya transfer bakoze akarakana kitwa Bajcetic. Barisa kifuzaga cyane. Yanze nyibereke yo noza. Dore ngakana karimo gutanga na message rero. As by 2027. Ngo uko tuzatumeze muri 2027. Hanze izina yago. Urabona noneho hano kari karimo gutanga message. Kavuga kati rwose. Get started. Get started. You know what? Stefan Bajcetic Barca rero ubwo. Mane nimuzongere gucibwa intege n'abantu bashaka gusubiza itangazamakuru ryo mu Rwanda inyuma pe mwizere ko umuhati wanyu atari ubusa. Turabakunda ariko rero nk'umuntu wavuga ngo araduca intege. Nese akineye gute se mpembwa. Wankinege ku kazi kanunze. Yagwegeze kuvuga ngo muranshi intege se ndazigira. Gize nyiri intege. Nese wankinege ku bintu bintunze mwa. Ntabwo bishoboka. Reka mbabaze nk'ikintu guys namwe mumbwire nk'icyo kintu ntuza nibyo yaravuze Lorenzo ariko usibye ibintu byo kubeshya wenda usibye ko mubona abantu wenda bacecetse tutajya dushaka kuvuga ibintu byinshi cyane twicecekera usibye umuntu kwa yaza kandika muri comment wenda turi gukora urubuga rw'imikino cyangwa se akaza kandika nko kuri Twitter cyangwa se kandika nko kuri Instagram yanjye cyangwa niye agapostinga akanyita icyo ashaka cyangwa akita Lorenzo icyo ashaka akakora comment yose ashaka. Ubu mubona turi abana b'abatesi bakureye mu miryango ikize turya mayoneze na breba ku buryo umuntu yakwandika ubugambo bukampungabana karana ngo Yesu we ngo umuntu ngo ya umuntu acuruje ibishake turi abana umuntu arasyaga inyuma ngo wambwira ngo wavuze ikisi wavuze ikisi uri Sandrine uri Barore ukusi wambwira iki kweri ngavuze nukuri umuntu ngo yaguciye intege oya biriya ni ibintu pese n'iki ntago bibaho ikintu ngiye gukora se yo kugenda ndeba ku mbuga za internet barebera transfer deadline updates gashyanda bona ndabatama ati ese rugaju ushyigikiye ko Rwanda Premier League abakinnyi 12 Lorenzo uri ruhande yesi 12 gusa hagomba kuba freedom ntabeho limit y'abakinnyi y'abanyamahanga. Nta mpamvu nimwe ikwiye gutuma uri mita abakinnyi b'abanyamahanga ngo arabangaye. Look. Apel yasinyisha abakinnyi b'abanyamahanga muri Mercato 8. Yabasinyisha 8 barindwi. Reka tubabare mbibuke neza. Abande abo Apel yasinyishije muri Sama. Ni nk'umuntu. Ari Younes Swane, right? Ugahita ujya hagati Seydou Daouda Youssef, sibyo?
okay tujya kuri Richmond Lamptey Lamine Ba urumva Chidebere Nwabodo Godwin Odibo baba yatandatu abatayizamu na ntuza na barindwi na Mamadusi barindwi na muzungu abo n'abanyamahanga bavugaga okay basanze abandi banyamahanga bari barimo Pichu yarimo Tadeo Luanga baba 9 right basangamo Mbaoma si 10 abandi banyamahanga ni bande basangamo Bapa Masongwe Bemol si byo na n'umunsi baracyarimo n'abandi bashoboka kuba mu mikino ya Sekafa n'imikino ibiri bahuye na Azam harabanzagamo abakinnyi b'abanyarwanda nibura batanu buri mukino ntabwo ryari itegeko sibyo ntabwo ryari itegeko impamvu babanzagamo defense y'abanyarwanda gusa ntabwo ari uko atari abanyamahanga nuko babarusha impamvu babanzagamo Ruboneka akicaza Lamptey nuko amurusha turi kumwe impamvu so nubundi uramutanze ubwinyagamburiro abakinnyi z'abanyarwanda bahangana kandi bakabona umwanya wo gukina sibyo kuko ababarusha maybe ntobona n'amafaranga yo kubagura ariko kuvuga ngo reka turimite abakinnyi b'abanyamahanga kugira ngo abanyarwanda bakine iyo bayita mediocre kubera ko uko genda kose uzagira tendance yo gukinisha abakinnyi b'abanyarwanda batari abahanga badashoboye kubera itegeko umukinnyi ukina kubera ko azi ko ari itegeko rimuproteja araregeza hashaka kuzamura level ntabwo bishoboka so urugero rwiza ni APR kwa APR yakinnye imikino mpuzamahanga kandi yakoresha abanyarwanda bayo beza bivuze ngo uramutse unayihaye uburenganzira n'ubundi erega n'ubundi nk'iri tegeko riramutse rije APR ntabwo yakinisha abanyamahanga barenze 6 kuko hari abanyarwanda nyine banakomeye bameze neza ibyo rero bikwiye kwapurika ku yandi makiko no ku yandi maklub ufite umunyarwanda mwiza uwo munyarwanda azakina sibyo si hame ko ikipe y'u Rwanda ikinwamo n'abakinnyi bakina muri champion sibyo uzaba mwiza nanone azanasohoka ajye muri champion yo hanze amuhamagara hari ikibazo kwe ekipe ya Shani ntabwo twayibura twayisanga muri deuxième division twayibona so nge ntabwo nemera limite kwa kinyamahanga kabisa version yanjye nanjye imeze itya nta gitandukanye cyane ni yawe ubundi bijyana n'icyo ushaka gushyira imbere cyo bita priorité kuri championnat yacu nicyo tugomba kubanza gushaka cyangwa kwibaza Lorenzo ese turashaka championnat aho twicara tukavuga ngo turashaka championnat developer n'abanyarwanda ariko idacuruza ntekereza ko ibyo bidakorerwa muri championnat cyiciro cyangwa muri top tier byakabaye byarakorewe mu mahanuza yo hasi mu mariga yo hasi cyiciro cya kabiri cya gatatu amakademi nta nubwo byanakozwe grassroots ntabwo byakozwe ubwo bitakozwe rero none bitabingarura ku kindi kibazo kivuga ngo uyu munsi wa noneho ibaze ko utadevelopye abakinnyi none mu gihe utabadevelopye urimo urashaka yuko aribo bakina kandi badahari uzi icyo bita bikora abantu baravuga ngo ntago turi kubona abakinnyi beza icyemezo nuko natwe tutareba umupira ko ntabwo watanga amafaranga yawe 1 2 3 ubona rero idakomeye APR idakomeye mukuru idakomeye kugaruke kuri stade iyo rero abantu bataje kureba umupira biba biteye iki biba biteye ko championnat ijya hasi cyangwa igwa iyo championnat iguye ese uwo uvuga ngo uri kuzamura abakinnyi b'abanyarwanda uba wungutse cyangwa ubuhombye kubera iki umupira n'undi abene igihugu uri kuzamura generation zitawukunda ubwo watanze umwanya ku yindi secteur wenda yitwa umuziki cyangwa n'izindi nizo abantu bahugiyeho n'umuntu uri gukora umufana we hamagara umuntu ko wishakiye uyamamagaye nk'inshuro 20 yanzizina yagwa yanzina so muri rusange rero nje navuga nti nibabe mixe nibemere ko habaye amakosa ubwo rero tutabikoze mu gihe gikwiye ubu ntago twabona uko tubikemura dukwiye kwiyakira tugatuza tukemera ko tudafite qualité tudafite abakinnyi ubwo tutabafite reka twemera abanyamahanga dufite bake twemera abanyamahanga batwunganira habe balance abanyarwanda n'abanyamahanga nge dore nkubwire nka formule nemera kigana yajya 11 nge navuga abanyamahanga batarenze 7 ku banyarwanda 4 ku ikipe bishoboye kandi ubwo niba bivuze ko abanyarwanda aramutse hari umuhanga atakwicaza umunyamahanga yego
bashobora no kuba abanyarwanda batandatu ku banyamahanga batanu. Yego cyane. Aperi muri Champions League aremerewe gukinisha abanyamahanga bose ariko bakinisha batandatu. Yego. Atari itegeko. 7-4 noneho nge nkavuga ko muri ba batanu basimbura navuga ko abanyamahanga nabemereramo abandi 2 kuri ba 7 bagomba ariko gusimbura bagenzi babo ku buryo fedo match 16 mu kibuga abanyarwanda wenda akaba bashobora kujya mu kibuga ari 7 nabaze ani 16 bajya mu kibuga sibyo 11 abanzamo n'abasimbura 5 sindiyo n'abasimbura ni 5 simbura ni 5 mu champion ntago ari 3 ni 5 oya uravuga gise abanyamahanga oya ndi kuvuga ukuntu biteye reka mfate fedo ariko no noneho reka tubare none aba yinjira mu kibuga tureke kwako ni kwa ngo hari 3 bariho kandagira mu kibuga byibura umutoza asimba yabanjemo akanasimbuza ni 16 dore ko nabigenza navuga ngo abagomba gura mu kibuga rimwe b'abanyamahanga ni 7 bashobora gusimburwa n'abandi 2 ariko basimbura abanyamahanga pour